Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya kabiri cyo mu Minove. Igice cya Minove cy'Inkore ya Rutobo cyagandiye Rwabugiri. Bamubwiye ko cyaganze arabisuzugura, ati ako gace k'Inkore ka Minove nagateza nte? Abandi bati nubwo utagateza bwose kakurura abandi Bahima bakaganda. Ubwo babivugaga Nzigiye yaranyarutse arataha ariko adasezeye. Yari yatahanye n'umutwe we witwaga Abahirika. Ibwami hasigara Ndushabandi. Rwabugiri abajije Nzigiye aho ari, bamubwira ko yanyarutse. Kuko yari umutoni, Rwabugiri ntiyabyitaho. Ubwo Rwabugiri abwira Ndushabandi ko batera Minove. Abwira Rutabagisha rwa Mukinduzi kubatabaza. Bene ibyo ntibyagiraga umugaba. Ibyagiraga umugaba ni ugutera igihugu cyategekwaga n'umwami cyangwa se umuhinza. Nuko Ndushabandi baratabara, batera Minove. Baharwana inkundura kugira ngo shebuja Nzigiye atazabagaya. Bararwana, barica, baranyaga. Bohereza Rwabagabo w'umuzirankende kuvuga amacumu. Rwabugiri arabatumiza baraza, bariyereka, berekana n'iminyago. Rwabugiri abaraza inkera y'imihigo, buratandukana, ashima uwabatabaje ari we Rutabagisha. Amujyana ukwe, aramubwira ati Nzigiye yarihatse, ngushimye nk'uko mushima. Ubu ngiye kukugororera, Nzigiye naza azanshime. Ati ndaguha inka 70 z'imbyeyi. Rutabagisha ariyumvira ati izi nka Rwabugiri agiye kumpa Nzigiye azazinsindamo. Yigira inama yo kuzanga mu bwenge. Abwira Rwabugiri ati uzi ko ndusha abandi ari abanyamahanga, bamwe ni abanyamutara abandi ni abanyagisaka, uzimpaye bagira ishyari, bishe bose kandi nabo ni 70, tugororere twese umwe umuha imwe ziradukwira. Ubwo Rwabugiri ashima Rutabagisha inama mugiriye. We yakekaga ko ari inama kandi ari ugutinya Nzigiye. Nuko Rwabugiri yongera kuraza inkera Ndushabandi, arabagororera bose, abakwiza za nka yari agiye guha Rutabagisha. Na Rutabagisha amuha inka imwe. Rwabugiri ntiyashirwa, yongera kubwira Rutabagisha ati ngiye kuguha umugeni ngushyingire, Nzigiye naza azasanga utahira. Ati ubwo ntazanshima? Rutabagisha yongera kubyanga mu bwenge, abwira Rwabugiri ati ni byiza ariko twaba tugize inama mbi. Ati ubu ntunshakaho umuryango tuva inda imwe, icyaruta nuko washyingira Rwamihigo twaba tugaruye abazirankende, cyangwa se ugashyingira Mpiga Kamondo, ubwo tukaba tugaruye abazigaba. Rwabugiri amukora mu ntoki ati Nzigiye yarihatse. Ubwo Rwabugiri abashyingira bombi. Hacamo iminsi Nzigiye agaruka ibwami, Rwabugiri amushimira Rutabagisha ati ufite umugaragu uzi inama nkawe. Amutekerereza ibyo bavuganye byose. Nzigiye abyumvise aho kumushima biramubabaza. Bugorobye Nzigiye araza inkera Ndushabandi abashimira ko atsinze. Ashima na Rutabagisha bya Nyirarureshwa kuko amagambo Rwabugiri yamubwiye yamurakaje. Yangaga undi muntu Rwabugiri yakunda utari we, kuko yari umutoni w'akadasohoka. Ubwo Rwabugiri yari yamutegetse ko atumiza inka zo kugororera Rutabagisha. Zimaze kuhagera, Nzigiye yisubiraho, ahamagara undi mugaragu we witwaga Munigantama, aramubwira ati twarira izi nka, naho guhaka umunyiginya n'umutwa ubahaka ari ab'umwami, bahura ati tuva indimwe ndi uwanyu. Ubwo yacyuriraga Rutabagisha bya bindi byo gushyingira Mpiga Kamondo na Rwamihigo, ati rero Munigantama, ni uko utararara igihanga kwa Rutabagisha, usanga acanye imbaraga zaturika, ati seka ndabarasa agororoka. Nuko Rutabagisha aheba ingororano ku mpamvu y'ishyari rya Nzigiye.